Ese chéri, kuva ryari umutegura breakfast ukambwira ibyo bintu? Icare turye. Ngasanga ndi muzima pe, mba mbona nta kibazo mfite nka madamu. Cyakoze nakubonera nk'igice. Igice? Urayafata cyangwa urayafatira rimwe tondo, man? Wayashyira hano, ntabyo gufata igice. Icyo gice nawe ujye kugishaka. Oya, oya, ntabwo mushaka. Ni ukumwica, ni ukumwica bikarangira. Yanze kumbyarira, ni ukumwica, ni ukumwica. Oya, ntabwo mushaka. Uyu mugore ntabwo mushaka, mumungurira, mumungurira we yaramukiye, ntabwo mushaka. Oya, oya, ntabwo mushaka. Ni ukumwica, ni ukumwica bikarangira. Chéri waje. Chéri waje, naje nyine. Ni karibu ku meza dufate breakfast. Ubwo uracyabona gikwiye gusangira nawe buriya? Ese kubera iki chéri tutasangira kandi ntabiteguye ngo dusangire? Ikigushimisha no kubyuka mu gitondo urya, unywa, kumva nyine ni byiza tu, kumva birahagije. Wubatse urugo wumva yamaze, wumva waramaze gushyikira buriya. Ese chéri, kuva ryari umutegura breakfast ukambwira ibyo bintu? Icare turye. Wumva bigushimishije buriya nyine buriya. Mwese kurya si ibintu bidutunze nyine? Ariko njye reka, ubundi urya ibiryo by'iki? Imyaka 15 njye nawe tumaranye, byibura nturanatwita mbone ko byibura inda watwise yavuyeho, byibura numve ko byibura madamu wanjye wenda igihe yagize ibyago. Mwese chéri, ko ubizi ko twagiye kwa muganga twese tukaba turi bazima, ubu koko uragira niba umwana k'Imana ariyo itanga? Waretse tugategereza twihanganye ko na nyuma ya zero Imana ikora. Chéri, ndakwinginze. Hari igihe njya numva rwose nkumva. Erega ntabwo ari twebwe twiha umwana. Kuki ku buryo ushobora kuvuga ati umaze imyaka 15, 15 wowe? Ariko wibuke ko twagiye no kwa muganga. Njye njya nibaza ubu uri gukora iki hano kweri? Njyewe ndi hano nk'umugore wawe. Ubu ni igisobanuro cy'umugore urakizi cyangwa ntabwo ukizi? Igisobanuro cy'umugore urakizi? Ese kuba tumaze iyi myaka yose tutabyara Ni aka kanya nibwo ubonye ko ntari umugore noneho? Erega umugore, ikintu gituma umugabo azana umugore ni ukugira ngo amuzanire umuryango, amwereke umuryango. Erega umuryango tuzawubona ntarirarenga. Ku myaka 15, erega umenye ko uri kugenda ucuraho imyaka uri kugenda ugeramo rwose, kugira ngo byibura uzanabone n'akantu na kamwe byonyine bizaba. Wibuke ko n'Imana yahaye umwana Sara mu gihe yari yaracuze, abantu bakekaga ko atazabyara. Ibyo ni ibya Ariko Imana imuha umwana. Hari igihe nicuza rwose. Happy Frank. Oji, bimeze bite? Yihisha ryawe se kawe? Wabuze se bana? Narakubuze se. Umuntu abura n'amafaranga y'umuntu. Sinana abura n'amafaranga. Man, ko wabuze se? Abuze n'ideni ryanjye uba wicaranye ubizi. Man, niba waravurije wagira ngo ntabwo nyine nahise nyabona. Gukora nabi. Nawe ugira byibuza nyine gihe. Simani, kuje no mu gihe kibi nayo. Mu gihe kibi nayo. Simani, duhuriye mu nzira. Mane, unese wari ufite gahunda yo kunyishyuzamo. None urabona nje ahangaha se nje ndi mu butembere. Mane, nyine tu cyakoze nk'ejo nayabona. Reka nkubwire rero abahana. Se mane, Ibintu by'ubusitani ngo ni pifura kumva tutaza kubipfa. Ikinzanye nawe urakizi, ubundi nta n'impamvu yo abone kiravuga. Ese mane, wowe uzaba ugenda mu muhanda utateguje n'umuntu uhite wishyuza abandi? Uza kunguza waranteguye. Njye nawe nabyiteguye nje kukugura. Wowe wari wabyiteguye, none ngewe None wowe niteguye duhuriye mu amadeni. nzira mane. Nuko wishyuza. Pifura. Kageza abantu tubiniga ariko mane. Ntabwo wakihangana nk'ejo mane. Iniga n'amafaranga bihurira. Se mane, ibyo ubiniga ariko. Nyine niga Iyo mu n'amafaranga gitondo bihurira. ndagutamo ubuceri bwawe, sibyo? Use turi sangana. Ntuwinsinyikira. Igitondo gihora ari igitondo. Harya mubamo ibiceri bingahe bana? Zana hano 10K. Nangahe? Zana hano 10K yanjye nikomereze. Mwana, ayo mafaranga ntabwo nahita nyabona kano kanya. Cyakoze nakubonera nk'igice. Igice? Urayafata cyangwa uyafatire rimwe tondo mwana? Wayashyira hano, ntabwo gufata igice. Icyo gice nawe ujye kugishaka ahandi wari ugiye kugishaka ntubone. None siko mfite igice cyonyine. Wayazana mane. Kuki ukunda kugora? Ushaka kunkuramo inkweto se? Nazo ikibazo ntabwo zavamo 10K, nta kibazo ariko ntabwo zavamo 10K yanjye ikora mu. Ntabwo nzakuvamo 10K kandi nkuraye igice mwana. Nawe usigayemo 5 nyine. Sibyo? Ngiye kukurasa umutuku. Ejo nzakurasa n'undi. Sibyo se? Reka nkubwire wa mugabo. Twubahane. Twubahane. Jya ubiniga ariko mwana. Wengeye sibyo, wengeye kukurasa umutuku. Tondo ndaguha n'undi. Iki? Sibyo se? Oya, wibwira ibyo kurasa barashe umwaka ejo ibindi byabo byihoreye. Ese mwana, nyine ngiye kuba nkwaye 5. Sibyo se? Reka two kwizimba mu magambo, turi abantu b'abagabo. Amafaranga yawe. Nyine kanyweye 5. Oya. Se mwana, wagiye ugagerageza kumva ariko. Kanyweye 5 ufite, igitondo aguha n'ibindi. Nari mfite gahunda ngiyemo. Nari nje no gutora amafaranga yanjye. Kanyweye 5 ufite. Aya mpa amafaranga yanjye kuramo yose. Ubiniga ariko mwana. Waha kuramo yose. Biza kumbona mu mutwe rwose. Se mwana, ubu nsigiye aho koko. Aze kwifura. Uza kunguza waje umbwira ngo ngusigiyeho cyangwa ahubwo ngiye wansigiye. Mwana. Ugiye ubu noneho twase harya ngo nugusinica. Mwana uransinishinze mwana mu muhanda mwana. Mwana mujye Mu mumenya. muhanda. Ujye umenya ko amafaranga. Ntari bimaye nabi. Erega sheri, Imana niyo itanga umwana. Ubwo rero urabizi nyina twagiye kwa muganga. Twese turi bazima. Rero igisigaye ni ugutegereza twihangana tukareba icyo Imana izakora. Nta kintu navuga kizima kuko ibyo navuze byose rwose mama nari kuko inyuma yawe. Ntabwo uburyo wategereza imyaka 15 rwose. Reba abo twagiye dushakira rimwe, bamwe baranujukuje ahubwo bamwe barabyaye. Mbese uragira ngo ngewe twebwe tuzihe umuntu? Njya mvuga ko ikibazo ari ubukungu. Ari ngewe gute twaragiye kwa muganga bakabona Byo kujya kwa muganga ngewe byumva nta wapi. Ikibazo ni wowe. Okay, ibintu ndabikurikirana. Mbese urabikurikirana gute? Nturi muganga, nta makuru na make ubizi, mbese urabikurikirana gute? Hari igihe mujya mubona mukabona nyine abagabo turi ibicucu, niyo mpamvu nyine mutwifatira mukabona ko, ariko buretse cyane ndebera agashati rero nigendere. Mu gihe se kandi Nkazi ingoma ntabwo zibura kubaza ubusabusa gusa uri kumbaza iki? Akahe se? Njyewe njya mva mu rugo mugabo mubwire ngo ndagiye Arambwira mfite aho agashati ngiye. ushaka muzanire, nta kibazo. Ikintu ndebere ishati imanitse hariya urayibona. Okay, nta kibazo. Mfashe igipeto. Chérie, chérie, wayibuze se? Ahubwo ndi kuyibona. Iyizire nyine mba wayibuze nta kundi. Ese ubundi ishaka Naho ubundi se. kuvuga ni iyihe? Chérie, twakujyana rero nimba ukingiwe. Ubu naho byagera gute, byagera aho musuzugura. Ubizi ko ngukunda se, na biriya byose aba ari ibyo ngibyo mwana, biba biri ikibazo. Umeze neza se? Mwese ubundi wari ufashwe n'ibiki? Sha mwana, mwana, ntabwo wandenganya. Ubona abandi bose barabyaye, tujye turaho dukanuye gusa. Ariko ntugire ikibazo, ni ukuri tuzabyara. Siko muri keza. None se muzanywera icyayi nyine? Mbese ubundi wowe nta cyayi ushaka cya dusangire? Dusangire? Sha njyewe numva nta kibazo mfite. Nyamara twasangira. Yega, Yanga kunywa sha ibyo njyewe natetse. nsigaye nishakira twa byeri gusa mwana. Numva nakunywera ka byeri. Ego iyo nanyweye byeri ibitako binyibagiza intekerezo nkaza nagutera. Ni byiza noneho ubwo nakuba ibyo ushaka, njyewe numvaga nisonzeye. Nshaka no kuzagutembereza noneho kujyana no mu ndege. Wari wayijyamo chérie? Wari wajya mu ndege? Indege? Yego. Numva umutwe undiye. Nawe ntugakabye, ukuriye gute? Ukuriye gute? Chérie, umeze neza? Chérie, kuri kundya cyane. Oya, ntabwo umutwe uri gukurya, umutwe si ukuriye gute? Ukuriye se ari ukugeza aho ngaho? Nari meze neza mu kanya, ariko ndumva umutwe uri kundya. Umutwe uraza gukira, nze mujyane kwa muganga. Ahubwo se nta kuntu nabona utunini twagashingiye uzi? Si bwo ni ngombwa nonaha. Hashira ariko ukuntu umuntu aryama. Urimo kumva. Oya, umutwe nta kibazo, ukuntu umuntu aryama urumva nta kuryama kare ukahasanga ari uko nta nubwo stress nari nguteye, ntabwo nzabyara. Mbese ko nsigaye ngukunda? Dore nawe mwiza cyane, usa na bukeye. Ariko chéri, ndumva umutwe uri kugenda urya cyane. Uyu mutwe nta kibazo, ariko uyu mutwe turugiye turi gushaka umupasiteri se agusengere. Mwese ndwaye ibisazi. Nta bisazi urwaye. Chéri. Urumva bikarafu tangiye no guhinda umuriro mwa. Mwese chéri, bigenze bite? Umunsi urumva bimeze gute? Ntabwo urumva bimeze gute? Ifata agaselfie se. Chéri, Nkumbuye no kwifotozanya nawe. Chéri, reka ahubwo reka mubwire. Mbwira, ndaguteze yombi. Meze nabi, ariko mbere yuko ndemba hari ikintu nshaka. Cyiza chéri. Teze yombi. Hari ikintu naguhishe. Ikintu wampishe? Ariko uko byagenda kose nizere ko uzambabarira. Nzakubabariza. Waragiye hari ahantu ugiye kujya? Cyaba icyo ari cyo cyose, uzambabarira. Nta kizaba, nta cyankanya nawe. No mu rupfu njyewe nawe tuzajyana, no mu rupfu, no mu nyenga y'umuriro, aho kugira ngo cye ntacyo. Rero chéri wanjye, mbabarire kuba naraguhaye ibyo wifuza, nkaba naraguhaye umuntu. Hari ikintu nakoze, narifungishije kugira ntazabyara. Chéri, warabikoze? Kandi ikindi chéri, mbabarire, nishe na mama wawe. Waratinyutse unyicira mama wowe? Chéri, reka mbanze nicuze, ni ukuri umbabarire, ariko byose nabitewe na murumuna wawe. Ki muri abavumyi kweri? Murumuna wanjye se byagenze? Ntabwo ubizi, ariko niwe twabanje gukundana mbere. Wowe ntago nagukundaga, ahubwo nishakiraga imitungo. Nuko murumuna wawe ambuza kuguha umuryango cyangwa se ibyishimo by'umuryango, mpitamo kwifungisha. Rero mbabarire. Ugambanira mama wanjye, uramwica, umbujije Ako chéri. umunezero w'urugo. Umutwe Simbyare. uranyishe chéri. Yego sha, muri byose nari mbizi. Humura, akantu nagushyiremo kagiye gushira vuba. Abagore b'ibigoryi gusa zanifutisenge. Chéri, chéri. Mana, ko nta kintu na kimwe ntakoze kugira ngo mbashe nanjye kugira umuryango muzima, nanjye mbe umugabo nk'abandi bose, ariko birangiye Mana ubu urubyaro ndubuze, kandi nzi neza yuko ndi muzima koko. Njye muntu wabonye gusa ugomba guhura n'ibibazo gusa. Warebye ku isi usanga nta wundi muntu wo guhura n'ibibazo atari njyewe. Ariko uyu munsi ibintu byose bigomba guhinduka. Ugomba kumenya nimba ari njyewe mugabo ugomba kuyobora urugo, cyangwa nimba ari umugore ugomba kunyobora. Ndabyigaho. Nasi grand frère là. Grand frère. Yego. Ese petit frère? Bwana nyine tuvuga. Ese noneho byakugendekeye? Uvuye? Uvuye hano, ibyaye mu muhanda. Ibibazo bitumye n'urukundo rutari. Nkawe noneho. Sha mwana, byihorere, ni amagorwa y'umugabo. Mwana muto, ntacyo wamenya, uracyari mutoya. Cyari mutoya. Aracyari muto. None se bimeze bite? Icara, icara hano tubwire ukuntu bimeze. Biranze neza neza neza, uciye umuryango koko? Bigendanye, ntabwo bigenda. Ntukavuge ngo ntabwo ari wowe, ninde se? Njyewe icyambere ndi muzima. Njya kwa muganga, ambwira ko ndi muzima, ko nta kibazo mfite. None ikibazo ni wowe ugifite cyangwa ni umuryango? Imyaka 16 yose niga umuryango n'abayobozi. Ukubiteho n'iyo ufite ubu se ugiye kuzuza wisa. Ibaze imyaka wisa nta muryango. Nyine ngiye mbwira, ikibazo ni umudamu ugifite? Kubaho muri ubu buzima, ngiye numva wapi, byarangiye. Kwanga. Ndumva mfite igitekerezo kitari cyiza cyane. Kaza muri bya bintu njya numva abantu ngo bagiye ngo kwa rubangura ngo bimanitse kareka. Ese ugira ngo abantu bimanika aba ari bo? Mwana, ntabwo aba ari bo. Nyine mbwira, ikibazo kiri ni wowe ugifite, ni umudamu? Nimba ari wenda gukubita amatovu, amatovu rwose nagenda nyagu kandiriramo muri make yakuntu. Cyane, njye nta kintu na kimwe ntakoze. Nagiye mu baganga, njya hehe, kandi ngasanga ndi muzima pe. Mba mbona nta kibazo mfite, na madamu nta kibazo aba afite, ariko nyine nabuze urubyaro. Imyaka 15 yose maze nshinze urugo, yose yapfiriye ubusa. Mfite icyemezo kimwe cyonyine, kwiyahura basi bikarangira. Aho ndaguhakaniye, aho ndaguhakaniye neza neza, ndagutsembeye ngo nkugire inama itari iy'agasaza, atari n'agakecuru. Uteze amatwi? Ndi gukumva, petit frère. Noneho ukuntu bimeze rero, nimba we nta kibazo ufite, umugore akaba ariwe ufite ikibazo, sibyo? Aho kugira ngo ufate umwanzuro wo kujya kwiyahura, abagore bariho kandi babyara. Wowe muhereze divorce, kandi umuhe divorce uve mu nzira, ushake undi muryango. Wenda wowe wenda waduha kuzukuru. Nese ugejeje imyaka wisa nta mwana, nta ki? Ese ubwo ngubwo uzakenera gutanga divorce ugeze mu myaka 80, ubwanwa bwarajemo imvi? Petit frère, biriya bintu byo kuvuga ngo divorce bisaba kubanza ukabyiga, ntabwo ari ibintu umuntu ahita afata gutya gusa. None uraguma. Ntabwo ari ukuvuga ngo wagiye nk'uko wagiye mu isoko ukavuga ati: "Mfite amafaranga yanjye, mfite ayanjye, ngiye guhita ko ngura umupira numve ko unshimishije," ugahita wishyura. Ntabwo uzi ubutunzi mfite. Uzi ko uriya mugore yaje nta kintu na kimwe afite. Nyine ibyo birumvikana, ariko se komera cyane. Izi amahirwe ahubwo ndakubonye, n'ubundi niwe nari nje kureba. Byagenze bite se kandi? Nk'ubu nkawe ko kubera icyo wambujije umunezero mu rugo rwawe. Ese si ubizi ko ari isezerano ko? Isezerano, ariko ibi ngibi ushobora kubikora, ushobora kuvuga rimwe gusa byose bikaba birarangiye. Kandi nanjye ari byo nshaka. Mwese ubu urabona amaherezo y'ibi bintu bizagenda gute? Njye nawe urabigusezeranya nawe ngo ati uzabyana n'uriya mugabo ari uko mbishatse. Hanyuma se ko ubu ngubu ibintu byose byandangiranye, ubu ndakora iki? Byagenze bite? Yabimenye? Yakugendekeye bite ko utambwiye? Ari wowe, ari we, mwese ubu ndumva nta muntu n'umwe nshaka kumva. Uzanyumva wanze ukumva ko ni inshingano. Ubu noneho ngiye maze kubona ko mwese nta keza kanyu. Reka nkubwire, ibi bintu urahitamo ikintu kimwe. Aha. Urahitamo.